bimusa yansanze iki gino kora gremera muri rije yego ansanga yo mugurira upeti turakiringa turitahirwa dukundana gutyo ibyana yishimba ivamo twakundose nkubeshye ngo twagiye gukundana ngo narateresi bibi arambwira ati wawe ndi mwana musanganwa yese umureka twararekanye uraseka mwana njye mbikubwe ko byambabaje mwana abakobwa babo bagize bashaka kumwe bibi bibaho ngaho hashyiramo igihe mbona bibi afite zagara nyinshi mu mutwe yanyweye akantu agatapanika akaza rimwe na rimwe se mutima agasarira no ku byuma rye byabaga atari n'ibyanjye yego mubona ibi bizamviramo se Okay, man, nimugoroba se narindi haruguru nyine za arahoguru ku gisozi mbona urimo gushwana na Starboy man mwapfuga iki buri jewe ariko je man ura mupeti igicucu man amfeti di Babiloni yazanye ubuntu bwo bugoryi araza kwishakisha ibintu byo kunsenyera urugo iwabo iwe ndavuga nsike tuhumura mwana wihaba wipapa nta kintu nakora twitware neza twese bigende mu mahoro na leta ntari binyinjira dupange n'iki ahubwo ngubwo ngo bebi ngo yari yaragurishije ibintu by'iwabo nyine yari afite n'umuresikapi na mubyeyi n'umwagira yari ngo afite imitungo y'iwabo inzu y'iwabo nyine gutyo ku boro nyine ngo yaragurishije nyine ngo nibyo sikahita ari kurya muri iyi minsi ubwo nyine ngo basubiranye bajya no kubana kubera ko bebi yazanye ipinda basubirana na sikahita ariko njye nta mukuru nari mfite mwana noneho ibaze noneho kunsanga muri hudu zanjye ku gisi ukanyata kubizi n'uburyo ndi intare ndi n'umugensita w'umuco wamuhamagaye ngo uri kumwe n'abapampe bawe mushaka kumukubita abapampe banjye ahubwo bamumenaguye byada babakomye umugore wawe ariko wari ubizi ko umugore wawe yamamagaye mwarimu nari kumwe ntabyo nzi njyewe si twahuye ku muhanda mfashe moto ngiye agahita ngarura inyuma akambwira ngo ningaruke nyine ariko none se reka nkubaze sikahita sibyo njyewe nabikira iby'umugore wawe mwana nshaka uko babikubwiye nyine nanjye bambwiye ko abifite ariko ntayo nshaka sibyo si uko mbayeho mwana umugore wawe ntago urana uzamubaze ntago bifu ni ukuvuga ngo uriya mubiba twita uriya mwana wa sikahita uzwi nk'umugore wa sikahita yego iyo bibi twe twaratandukanye ariko twararyamanaga kandi urumva na sikahita ngo yazagamo nyine tugikundana bakaryama yego uri kunyumva hazamo n'abandi bakobwa ngo baryamanaga nawe yigiriye za china uri kumva yesi nanjye gusuzuka kuri KGB Rwaneza ariko meze neza cyane ugiye mu cyose ibyo bitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'inyirazuba neza ariko meze neza cyane abari muri konje konje nziza abatageze konje namwe mwihangane bibaho nyine natwe turimo gukora so mbere yacu hari umusore akenshi dukunda gukorana bitewe n'inkuru nyine igezweho kano kanya hari inkuru afite n'uburakari bwinshi cyane tugiye kugana byinshi cyane bigiye bitandukanye yanyihamagaye arambwira ati ibintu sikahita yakoze n'umudamu we ntago mbyishimiye byose ngiye kubishyira hanze ikiba kibe n'ubundi aho kugira ngo abantu bakomeze kumbeshyera byose ndabishyira hanze yitwa Starboy abenshi baramuzi niyo tugiye gukorana na kino kiganiro nyine byinshi cyane bigiye bitandukanye byamara bimenyere muri kino kiganiro kino usabwa subscribe like share ndetse no comment yitwa Big Man kuri kamera yo kwiza turakwakiriye bro meze bite yacamo ntare noneze cyane urebye ahandi ntare iminsi myinshi nyinshi byatahe so Starboy tuhise turasa ku ntego tuhise turasa ku ntego wampamagaye nimugoroba urambwira ati mana nababaye byatare ntabwo nishimye bitewe n'ibindi abantu bankoreye ntabwo ngiye byashimishije Starboy ndagira ngo duhere ubundi byagenze gute ko ngiye niyo interiviyu ntabwo ndayibona ni ukuvuga ngo yego sikahita n'uriya mudamu yego nigeze kubona bakoreye interiviyu kwa yago niba ntibeshye yego noneho uriya mudamu we twigeze gukundana ariko mbere yuko dukundana bifu yakundanaga nande na sikahita inde uriya mudamu mbere yuko mukundana uriya mukobwa yatandukanye na sikahita araza mu rukundo za demi 2018 pluto sibyo 2018 2018 gutyo 2017 noneho uriya mukobwa ko noneho nyuma tunyine ni mu ncamake nyuma aza gusubirana na sikahita ariko ubwo ngubwo ejo hakaba haciyemo iminsi nyine mbonye na interiviyu ariko interiviyu njye ntabwo nari nayibonye yego ni abantu bajyaga bambwira ati ko muri komenti harimo hashitage zawe inzuti ndavuga biriya nta birenze nyine ni showbizi nyine nta byadanje sikahita nawe niba yarabibonye abigiraho urwike kuko aravuga ati umukobwa yazajya hanze abivuge hano umukobwa uyu mwana ahita amuhamagara amubwira hano yari na mu gitondo ngiye mu mujyi mwana gushaka amafaranga n'iki mpita arambwira ni mwinjire yego iwabo iwe ndavuga ngo sikahita uhumura mwana wihaba wipapa nta kintu nakora
twitware neza twese bigende mu mahoro na leta ati nari binyinjira dupange n'iki ahubwo ngubwo ngo baby ngo yari yaragurishije ibintu by'iwabo nyine yari afite n'umurescape na mubyeyi n'umwagira yari yaragungo afite imitungo y'iwabo inzu y'iwabo nyine gutyo ku boro n'iki ngo yaragurishije nyine ngo nibyo skate ari kurya eh muri iyi minsi umubebe yaragurishije ubwo nyine ngo basubiranye bajye no kubana kubera ko baby yazanye ipinda basubirana na skate ariko nje na mukuru nari mfite mwana n'umurara we yize gutya baramumagara ndabasura mbona nari binyine banyakira turakiringa na mero yarahari mwana ndamugangiye huma mwana chilling nabirenge mero wande waskaitu yego ono ejo nibere mu mgoroba nibere mu pura papa hano mu gatenga n'iki none n'abakoboye hajye ndi mu baby ngara babwira ngo ibicinyo ngo no no story we no exist story kugira ngo bibe mu beef ya nimugoroba yego kubundi no nshaka beef mu kuvuga ngo uri mu baby twitura mwana waskaitu ubwo ngo waskaitu yego ye bibi twatandukanye ako twararyamanaga kandi urumva na skate ngo yazagamo nyine tugikundana bakaryamwa yego uriko nyumva hazamo nabandi bakoboye ngo baryamanaga nawe yigire za China uriko nyumva bose nyine ibintu by'uruhererekane aka jewe bambwira ku mwaka rimwe ambwira ku mwana rwanje kindi gihe umwana baskate kindi gihe umwana wande w'umukoboye wibereye hehe China yego ibintu biruhererekane none nje ibintu nayo narabivuyemo nani kintu cyane no kubyumva izo story urabizi nje mfite umwana n'umugore mwana yego ndabizi none umukoboye we kintu yakoze niki nimugoroba bo bankinye kato gushaka kumpamagara niba bari basinze baravuga niba bari banywereye wa mugani wo bakobwe twe kumwe barambwiye twe twibira no gatenga ngaha ati ngungwino bagera inze ubwo ngo bashatse nabo cyarisangaye hatari nka saa 11 za nimugoroba yego abakobwe none bazanye n'amabonso ngo barashaka gukoma ngiye bashaka kukubita ngo yego ngo wakoze iki ngo singo bari kuvuga ngo abantu ngo bari kubwira skate ngo ari kunderera ngo umwana n'uwanjye nyine ibintu nk'ibyo ngibyo undi nawe niba bagiye baranywera umbe barambwiye ati waje kubwira skate ko umwana atari uwawe ibyo ndabwira se ko ari uwanjye n'abandi kumurera no skate ubwo yego mugoroba ko none barambwira ngwino ndagira se inze ntabwo ndi njyanye n'indi kumwe n'abantu ngo ntacyo muzane yego tujyayo Ese mwagiyeye eh twatwifite n'amafaranga yacu mwana twege twatwiviriye aho twimerena neza tugezeyo iwo baskay baskay eh ntawe twaturi hano ku gisozi yego umuhanda ujya ngo nibe ari mu budurira hafo niho yego niho bari ariko kubwa amahirwe nanjye ako gacya harimo abantu banzimo nyine ukuntu baba baraho ngaho niki yego none nje kujya ku basket umugore wa skate yanga ko nje koko baza none bashaka ngo manuke nje nyine Ano mukuje kumanuka nje nyine sinzi ukuntu umutima wanze abakobwa bavuga ati ntabwo amanuka nabwo bibaho wenyine kumbe bati bazamukara ikintu cy'igishene cyose kije kuntora mu ngende yo ndumwe yari kate kugira ngo bamvunagurire yo mwana uri kumva eh abakobwa binambara no bamwe batangiye kwivugisha ngo nibanda kava ndakava se ninda rubibaje ko ari banda kava bage kwanda kavira aho babahaye akazi nako twe tubari baje kwanda kavira ku twebwe se ngo stop ngo manuka ngo tuvugane bebarasira ngo nimanuka naga tuvugane kimwe murashaka kunkubi ngo babaye fight yiki barashanga barashaka kudukubita yego none twege twakintu twakoze nago arwanira mu rugo rw'abandi cyangwa se twe twashubira inyuma tujya mu muhanda ati muze none turwaneye mu muhanda niyo mushaka kudukubita muze nabo bandakava abanye yego bashaka kuniga abatipe twari kumwe nyine bona babigize intambara nyine tu yego nge none skate tatari igitesha none yatiri igitesha kugikubitanye igiti kinini byatari yuri amabate na kanu ka gatoaleta ahantu gutya batuye we yuri igitashaka kugikubitanje kirabusha gifata umupeti warundi inyuma sinzi ukuntu yabibonye ahita nkuru ratambika kuko boko cyamufata hano kuko yala none ngira skate none ngani skate uwo mugore wari mara gushuka niba nibwo nise mubwiza ko niyo kuri fenda mu ganti niba yaraje akambira ku mwana ari wawe nanjye akambira ko ari uwanjye n'uwo mujya mu bushinwa namanye naguhamagarira umuntu akaguhamagara mu bibi bita soso umwana wakoraga bawuzi wari ishimi yanjye byatari nawe yabyaga akabwira ati nawe nawe ubwe ntabihagazeho umwana se mwana ntahagaze se ubwo rero niba yarabonye agafunga akavuga ati reka n'ubundi ngafungiye kuri skate kuko njye yarabizi umwana uzaba z'abakobwa bose abantu nakoraga cyije zawesto nibo ahantu bo bari habahagije cyara mu gipaso cyakubwira stories zose mwana yego nge naramukatirwa ngo ati gende asin yoyo nguye nzogamera nk'umuntu tuzuye mwana ndombe umurambe bi mwana noneho iyo kintu cyambabaje kikanarenga umwana bajya no kwandikira mail ngo simba senyeri ngo igo mwana je mail yamumagara ngo ati kuri gusenya ingo z'abari hasize ngo none nasenye ti Sandrine na Skate ngo nibiri Skate ngo nibiki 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 none abakobwa twa kumwe ntabwo bazi ngo Skate ninde yego bahageze barumirwa turiyo niwe wasaze ngo bamusenye ingo uhe mugore wese ababirebo bari bamuzi Sandrine uriya mubi baravuga turiyo so ndi mwashikwanye se umwe wajye gusohora bakana bagiye kumusohora mukabari nkavuga bakamusohora mwana njyewe nikorera akazi
bibiye nyine ubwo barasara iki niki ngi skate we bimurya ahantu ubwo ngo ari kumusuka ari kumwe skate umuntu hamwe ngo skate arambwiye ati yonda yawe wakonje kwa manimero yayo nanjye nkonje nkikorera kazi anyumva itaza kubinyumvisha skate ngo bamwe baramugenda ndamubwiye ati byirengagize niba ushaka kubaka niba wumva ko ari umugore wawe yego niba wumva ko ari umugore wawe byirengagize barasara nyine itaje muri magic nyine ubwo yaragiye mu bishinzi bintu yaragiyemo ibyo birarangiye ubwo rero je nibwo byabaye effect mwana nje naguhamagaye mu itangazamakuru nari nanze kubivuga mwana nje baranabimbwiye sibyo ngo ngende mbishyire hanze ubwo nyine sinzi ukuntu babimenye nisundura mwana no wawe nje nyina niwe ubizi nje ntago mbizi nese nyine iyo mugane yakubwira nje ntago mba nshaka no kuganira nawe before yabanje avuga karu wanje habanje ndimo noneho haje kujamo n'undi mutipe ntazi noneho numvishe manager hari mission y'abantu bagira nko kuri batanu ubwo rero kuzumbwira kugenda ako sinzi impamvu tageta ninje bari gushiraho cyane bakabaga nasketaga proposal nawe agira akantu umwana rimwe ubundi akamwemera yego rero azicare namubwiye ati niba ushaka kumenya nyina w'uwo mwana wawe niba yena nyina niba yena se azicare n'umugore mu biganiro baganire ubwo ngubwo bamamagaye ninjoro skate ngo ngiye ngo ndikirara mwana ngo yanga azanyemeza ngiye mwana kubera ikirara ngiye ngo ndikirara niba yari wabaye mu buzima bw'uburara ngo ngiye ngo ndi umujijo ngo nari amashene ngo nzakwemeza niba ari ikira nyine azakomeza yarye umusaza abuzwe n'iki kurya amashene ari ikirara namubwiye na nayumbwe kuri fanjye si ndikirara ayo mashene si nyashaka na nubwo nzayarya njye urikumva yarye wenyine wayarya wenyine wayasangiye n'umuryango wawe kazi yako tu ntibikureba n'ibyo byo kumbwira ngo azanyemeza ngo mvuye gukoresha DNA noneho kuvuye gukoresha DNA ngo usanga bihura muracyambaza iki nyese arakubaza iki niba yakoze DNA ngo ngiye ngo mvuye ngo niba ari mama nde sinzi ukuntu umwana wawe yitwa ngo bavuye gukoresha ngo DNA yingo basanze umwana ari ngo duhangane noneho si wasanze umwana niba ari wowe uvuye kuzikoresha DNA ufite ikihe kibazo ufite ikihe kibazo niba akoresheje DNA akabona umwana n'uwe zirahura nize wahise akiri kungenda niba hari n'ikindi kibi inyuma mupfiki njyewe ntareke n'ikindi kintu njye nta kindi kintu twavuga subira inyuma utekerezemo neza nta kibazo ufite nyine sikaye shakireka niba hari ikindi kibazo kuko biri guturuka byose ku mugore kuko weje umugore we yarakomeje aranyinginga mwana ngo ninjyeyo ninjye nese kuki wari barimo gushyira mu majwi kandi wumva yuko hari noneho hari n'undi mujama we bavuze ngo yarishyuye ngo babijyemo umukobo yitwa ndera yarishyuye yishyuye amafaranga y'iyi mwana ngo kugira ngo babijyemo ngo basenyenge izina ubundi sikete afite iri zina ari kuvuga ngo bari kumusenya ngo turi kubura ngo basenye izina rye navuga igikorwa yakoze tukimenye afite wabagaye wabagaye se ni ibiki biriya ni ibiki ngo bamwimye ngo awadi ngo ya trending ngo abantu batrendinze mu Rwanda ngo Rock Entertainment ngo none umuntu yarampamagaye turi kumwe wo muri Rock Entertainment yego turikiringira bisanzwe ngo ndabizi ngo kukorana nabo ari Rock avuga sinziranye nawe sibyo umuntu nziranye muri Rebo yabo ni Kadafi na Rafati se baravuga ngo bampaye amafaranga ngo kugira ngo mushyire hasi koko se nimugoroba habaye hakurwana cyangwa kwabayeho kurwana nagiye tegeta ari njye bashaka mwana yego ari njye bashaka gukubita kuko bagiye kunkubita igituma umupeta aracyitambika mwana gifata ukuboko hari n'ubu ngubu ugiye ku gisozi ukabaza ati sitofu kugeza aho nahuye n'umubonso twari tuzanye umwana yambwiye ati onje kugukoraho umbwire aduha ubufasha tugeza ahabwo twari tugiye gufata taxi voiture twongeye turimanukira ibintu byababigize intambara gisozi yose irahurura njyewe nkibaza se ko bari bahamagaye ngo mbakemurire ikibazo mbabwire ubundi ko bakoresheje DNA ikibazo cya njyewe nari ugiye gukora icyo njyewe bari bahamagaye ngo mbwire skate ubwo ngubwo mu ijoro ryashize bari bambwiye ngo bavuye gukoresha DNA z'umwana wabo ngo basanga zihura na skate skate akongera akisaza akambwira ngo umwana ngo niba ari wowe ngo mbwira nkurerere umwana ntabwo mu rugo warahageze aho nawe urahazi sindi umukene wabuze amafaranga yo kwirerera uriya mwana niba bamwanze bamuzane murire niba abana mwanze bamuzane nyine niba nsize mu bundi we ugikundana n'umugore wa skate mwararyamanaga musumva mutararyamanaga mwana kuyibaza oya mwana kuryama none se urumva niba bayi reka mpamagare skate njye mfata impande zose imana mbabarira mfate oya njye mbabarira mwanze imana mbabarira skate to bro afashe telefone wamfashe wo kabyara ndamuhamagara inshuro ebyiri numva ikibazo ahantu kiri rwose yaba kuri hagati yawe nawe yaba kuri nde yewe nta kibazo nari mfitanye nawe mwana dore mwana skate ndakubeshyira iki oya ni nimero utazigaragaza niwe mwana niwe rwose dore telefone yiranze reka nongere ngerageze rimwe mbese hashize igihe kingana gite babana bamaze nk'icyumweru umwana ngo bajye njyewe makuru mfite ngo bari batangiye kubana njyewe makuru mfite ngo ni uko ngo bebi yazanye ipinda ngashyengagira skate noneho skate we ngo niba ngashaka kugira ngo
mbijemo yirukane umugore we jembe eh sinzi katanyine zina ndaye amaze kuri bona aragira ngo bafite amafaranga niba yabonye aragira ngo nyina ashaka papa ashaka target yose na ikintu cyose cyane impamvu yose yanturukaho kuko ni ngikora show business mwa kugira ngo yirukane umugore we nabyo ni ibintu bambwiye hano ne nicaye tu niba yabonye nje bandike mwana bayarje ntange nza yanjye Nese niko niba hatangiye kuzama intambara zo kurwana ibyo numvaga none se rikumbira jeske teraga yambwiye ati yego ngo niduhu ngo ndashaka kuzakwemeza n'uzo sunyemeze ngo nge ndicara mwana wa nari amashene hato nato ngo atumanje mageragere ngo nufite gahunda yo kujyayo nge ndo bagukingura imiryango yayo ifunguye mwana isa yose barakira hajye ndo bamukingurire yigire niba ashaka kujya kumbira ngo nicirara ngazanyemeza nge nambwiye ngo ndicirara simbayeho na life y'ibirara niba nabyo yatekerezaga nge mfite life mbayeho na wafitiye Sinzi mpamvu rero bari gukomeza kukunega gatego kumwano niba bakoresheje DNA bafite ikihe kibazo baramugaga ngo njye kuba kimuri ibibazo why niba bakoresheje DNA bampa amahoro rero bampa amahoro babane bane nago muca gusinya ari umugore we simushaka she's not my type kabisa igihe cyo cyararangiye sibyo igihe cyo cyararangiye mana yanjye ishobora byose ubundi umugore mwamenye nje mwana bibiri anyway nana bibabwira ntabwo ari njye wamuterese yego byagenze gute kwahuriye sanisiti nyamirambo mwana yego ndi kumwe n'abakoboye n'indi kumwe n'icyogena ba dogi n'indi kumwe n'abandi bakoboye n'abarwema bari baherwema uri wari inuza wa deminari yego umwe witabye imana n'abantu n'antuzu ngabo ehe uri usigari manager wa shedibo rwema yego yarafite ni kigendo no tugiye kwigendera mu baby cyo yazanye n'undi muniga mwana yego n'undi mu baby tobe amatwi menshi cyane baby nayo kigendana no kundana n'undi mu baby mwana Ikigiye nakoze n'ubukwe anabibona ko turi gukundana yego twinjirana mu modoka turajyana tugera nanze turagaciringa mwana kigenaye nibereho life yo urabizi ni hejuru yego bi turaciringa yaka nimero umukobwa yo bitaga honore w'ishimi yange ageze wo bije kigiye mu salamu magara yego kigiye yabaga ku gisozi bibi musa yansanze kigiye nakora gremera muri rije yego ansanga yo mugurira ubupeti turaciringa turitahirwa dukundana gutyo ibyana yishimba ivamo twakundose nkubeshye ngo twagiye gukundana ngo narateresye bibirambwiye ati wawe ndi mwana musanganywe wese umureka twararekanye uraseka mwana njye mbikubwe ko byambabaje mwana abakobwa babo bagize bashaka kumwe bibi bibaho ngaho hashyiramo igihe mbona bibi afite zagara nyinshi mu mutwe yanyweye akantu agahita apanika akaza rimwe na rimwe se mutima agasarira no ku byuma ari igihe byabaga atari n'ibyanjye yego mubona ibi bizamviramo nkamukata rimwe yajyaga nasara akagira akazanza no tactique zo kumbwira ngo ngaratwite ikinkwita turimwe twagiye muri taxi voiture tugiye kujya kwa beza hano ku ivuriro okay kubw'amahirwe arampamagaye arampamagaye rwose sky 2 yego meze bite papa wanjye usaba nari nkubuze warumbuze ni kuri phone ngiye okay man nimugoroba se narindi haruguru nyine za arahuguru ku gisozi mbona urimo gushwana na Starboy man mwapfuga iki buri je wari ko je man uraba mu petit gicucu man amfe tudi babiloni yazanye ubuntu bwo bugoryi Araza kushakisha ibintu byo kunsengera urugo bitambahabye nyine cyo Ase umva nkubwire Sky 2 sibyo Aka kanya nge yampamagaye turi kumwe Starboy yaje kumbwira story yose uburyo iteye arimo no kukumva yahakanye ko atashaka kugusengera urugo ko n'umugore we ngatakimushaka ahubwo wowe ngo sinzi ikibazo ufite ngo wabonye ubuceri bw'insazi urimo gushaka inzara zose ucamo kugira ngo ushwane n'umugore wawe njewe mushkane na baby wanje yego shaman singo umugore wanje mugwa bikubwira nshaka gushkana nawe simfi kinawe none se ubundi ikibazo nyene cye ubundi Sky 2 yakoze iki nyine cyakurakaje yarimo gutereta baby wawe arimo kuza mubwira amagambo mabi bimeze bite Sky 2 we yagira ikibazo na baby man urumva ngo Starboy ni umu ex wa baby wanjye nyine hari igihe baby wanjye jyewe twigeze kumara igihe cyo kutumara igihe tutavugana ubundi njye nawe tugirana ikibazo turashwana ikamukundana na Starboy yego nyine baza gushwana nyine tuye ibintu nk'ibyo gire bya bindi byabo noneho baby rero tuza kubyarana njye nawe urumva yego noneho za zindi zacu z'amaniga zo kubyarana mbere Ziki niki ya kwa kuri bebe da muteye nda yahita mbira ati Sky 2 urumva
ati waninga je rero bani stabo yakomeje kunyinjira mu buzima gutyo jewe ahubwo ndavuga jewe aho kugira abanza n'iri mikino washaka kumfatira uwayo jewe none ibaze none kunsanga muri hudu zanjye ku gisi ukanya atakubizi n'uburyo ndi intare ndi n'umugesa wa wuce wamuhamagaye ngo uri kumwe n'abapampe bawe mushaka kumukubita abapampe banje ahubwo bamumenaguye byada babakomye nuko byagenze si jewe byayi twahise turangizanya jewe yarakaye mani byatari rero nashaka ari kukumva ari kukumva none se nimba yarakaye ndabikoraho iki bigo njyewe ngo ndashaka kumenya ikibazo mani gihari kuko we arimo kumbwira yuko uri gushaka ikintu cyose cyatuma ungushwana n'umugore wawe ngufite ipinda aho ngaho mufite ipinda ry'insazi umugore ngo yazanye gushaka ikintu cyose ngo mupfa kugira ngo amafaranga yasigarane ngo nta kintu gishaka ku mugore wawe rero bakoresheje DNA nje banshaka gahiki umugore yamamagaye anshaka iki oya bani ni Neema n'umubebe witwa Neema wazanye izo ngizo ngo yabanyeho na bebe wanje urumva none ngo nimba bebe wanze ngo yarabonye ngo kubicere ngo kandi uwo mukobwa nawe ngo yari afite ibiceri barabisangira ngo bebe wanze nyine arangije ngo nawe abonye ibiceri ngo ntiyagira icyo amumarira ngo none uwo mubebe ngo yamurishaza aravuga ati gusikwera ati njyewe atwari inshuti atandira ibiceri byanjye n'iki n'iki ati ubwo ngubwo ngo Stabo yaramubwiye urumva Stabo ngo yabwiye Neema ati ngo bebe ngo afite ibiceri bike n'ibiki urumva yewe none ubwo Starboy se nawe arabishaka ibyo bice ubwo ntabwo Neema ngo Starboy ngo nawe arashaka ibyo ngo arashaka ngo ngo nawe azamuhe ngo ibice none se mana azaba ibiceri by'iki ariko umubebe wawe menya bebe wawe umeze neza umva sikaye tunga arashaka kukubaza ikibazo umwana yego bro njyewe mwamamagaye goroba bro sibyo Ngiye umugore wawe ariko wari ubizi ko umugore wawe yamamagaye mwari muno ari kumwe ntabyo nzi njyewe si twahuye ku muhanda mfashe moto ngiye agahita ngarura inyuma akambwira ngo ningaruke nyine ariko none se reka nkubaze sikaye tu sibyo njyewe nabikira iby'umugore wawe mwana nshaka uko babikubwiye nyine nanjye bambwiye ko abifite ariko ntayo nshaka sibyo si uko mbayeho mwana umugore wawe ntagurana uzamubaze ntago anunze ntanubwo yigeze antunga sibyo sikaye tu uko twamenyanye urabizi sibyo so rero njye mwana ibifanyo ndagira ngo irangire mu inkuru ngo yashakaga ngo nze nkubwire ngo ko umwana atari uwawe uri kumva atari uwanjye nako kandi njye nawe kandi nijoro urabizi wari wamamagaye ngo mwakoresheje DNA byabakwetse ofishe ibintu ahubwo Neema ngarashaka ngo yashakaga ibiceri none se kuki njye babinshyizemo umwana bakanzana agatego ngo kukuza kunditagurira aho ngaho mu gisozi mwana Mwana n'icyo kintu cyambabaje mwana mwana akoze ibintu byabaye Skype mwamukomye Stabo ntabwo banshoboye ntabwo banshoboye nabo babahabije bamwe bahamanajemo n'abantu bamwe muri bo banakomeretse mwana ariko man niba ari we wabiteye niba ari umugore wawe simbije gusa umugore wawe we yakomeze kumpushinga ngo nze ngo mutaza gushwana mwana njye ntabwo nagushwanyije n'umugore wawe simukeneye mfite urugo mfite umugore n'umwana mwana ngaho mbabarira basi birangire njye nidura nzica mande basi njyewe mbabarire ibyabaye ari byo ndakubabariye urakoze cyane Sky tu nawe ukaba unashaka urakoze cyane so urumva ko Sky tu yacishije make mane rwose ariko urumva njye ko nawe ndimo ndarengana byose mwana uyu mwana mwise ngo bakuritaguye oya nje ntabwo bankubise nta muntu twe turi kumwe wakomeretse cyafashe n'uwo wambwiye ngo nanda takava niba bamukubise ibi hano mutwe uramene ahawe mwana mwese umukobwa wa Skate bamukubise ikintu none niba sinzi ikintu cyamukomerekeje wowe waje kumwe nanda kava ndakava same n'umutwe Aye namubwiye turi ugukubise kiriya kintu nawe nanda kava none Skate aramamagaye oya mubyiye kamyorere mwana nje oya nimuzagira ikintu mukata mwana muri interview niyo mwakoze interview nimugira ikintu mukata ese nje ndabeshya mwana ese ntabwo mbeshya niyo mwakoze interview nimugira ikintu mukata mwana nje byambabaje kubona umukobwa wanjye yanyitangiye igiti kiramufata mwana twe twabonye umujama wari umubansa wa yesite niwe waduhaye ikintu kimeze nk'akantu gato k'akanya gato tuba ka sekirite mwana gusa umukobwa bakomerekeje yaje gusaba imbabazi bamubwira ngo nandakava ngo nandakava nangwe uri gukomye nawe nandakava n'abandakava babiri bakomeye
rukumva umwana arya mbere sikahitamo magara harya byari bimeze bite wa ari byo barimo kunsobanura uburyo mwabonanyemo uburyo byazamutse nyine njye gusize gute inde baby cyantse meze neza n'undi mfite akaji byagenze gute kugira ngo turekane njye baby niba yarakinaga nyinshi sinafataga rukumva umwana jewe nta byo by'amafaranga avuga nta burarebwe nyine kabisa wapi ntabwo sha big man bitwarire nyangasana bawe migisha mu rugo rwawe je tujya kurekana cyo gi twigeze kubana hukuntu akantu kagasampo hari ku gisozi munsi yo kibanza kwa muzehe hari yego noneho jewe baby nari ndi oyesta mu gitondo nibereye purapu nyine za oyesta mwarafataga batarafunga mwana mu gutaha baby yansize ndi gucuranga we niba rifitiye plot za danje niyo byari bimeze bite arambwira ati mbabarira ndagusabye ndashaka gutaha si wandindire kundi ndindira dutahe mu kanya wapi ndamwihorera atacomoka kamubwira agiye sinzani yaje kurara hehe hano mu gatengo rwa rumukobo yari umaze iminsi amwikaragaho nawe niba nawe yarimo simfata ndabipoa noneho mu gutaha avuga se umuntu utanyatse ki ubundi bimeze bite aza kumpamagaza private number aribwo nkihagera ndavuga se bibi ni iki aramuga arambwira ngo iki niki ubwo nyine nawe umukobwa uri kugucinya ubundi uhita ufata mwana atangira ubuntu bwo kuza ngo ngure umusamba ngingo nkwe ngo iduki agira ye nari byo kumbi umukobwa ahita amuvugira ngo kupa umuntu bana uhita mbyumva nyine kuko yice ko ibintu akenshi mana ntandu urivugira ubusa ku gasozi ndamwana kuva mu munsi ndamukwama ndamubwira ntuzi ntakoro ntaki inzu n'inzu twabagamo narayimusigiye uzamubaze kera kitutu nafashe itudu stempa twanjye mpamagara umukobwa wanjye wari ufite agakebo bitaga zayini ziyani watu wari utuye hariya gisozi ndangana imfasha nsunika gato ngeze aho mu gatoto arantwara nigira aho muturekana gutyo ariko nyuma yaho hahita hazaho ngo boro bw'amara n'ibyo byose by'amada byaje nyuma mwana hazamo umuntu bwo kutwita iki twaranarekanye n'iki nyuma yo bebe tukajya tunabonana twaratandukanye ntuze ngo bibeshe twarabonanye ahantu yabaga mu nyakabanda yego nkajyayo tukikora tumwitahira nkikomereza ubuzima ngakora umuti ntabwo mwanya kubesha ni ingeso oke turi gusoza nugira ikintu ubwira abantu ari umuntu bashobora kuba bakurakariye bashobora kuba bagize umwana njyewe dore umusaza akira mu mvugano mu kiganiro mwana kanze mwana ndahita nkuvugisha ntabwo nta kibazo mwana uri kumva mwana mwana nimusongere ibintu byo kurwana ntabwo njya ndwana kandi nawe ndi gusoza niba uzi ko sikayito ari umuntu afite urugo murekire njye se ubundi naramufashe umugore we njye ntabwo nigeze mpamagara umugore niwe wampamagaye na nyuma yose kwita aramamagara harimo ubufaranga ubwo rifite ubufaranga ntimumurire umuntu ntabwo twakagiye dufite duke twageze arya nka ryabo ntawe twishaya yijyanire ese urumva batarimo gushaka kumurya ntabwo mbizi ni imitima yabo ikintu n'imitima yabo nibo bazi ko babaye stop reka nyine nkushimire ariko purize mumbare birangiye kuko nesikayita aravuze ati basi ntidura tuzicara tunywa akantu ariko birangiye ntarebe namubabare byarangiye mwaka stop sarakoze